Ukweb gera nigishushanyo utwibutsu bwo tugiye guta agiye kuzaba ubundi ukwe wese nitoero yacunguye uzaba unejeje kuko nta muherekezo uzabamo twese tuzaba turabageni duherekejwe n'abamarayika. Ukwe bwera n'igishushanyo utwibutsu bwo tugiye guta agiye kuzaba ubundi ukwe wese nitorero yacunguye uzaba unejeje kuko nta muherekezo uzabamo twese tuzaba turabageni duherekejwe n'abamarayika. Ga twese twitegure kuzata ubwo bukwe tumese imyambaro tuzambara muri ubwo bukwe tuyimese mu maraso ya Yesu tuzemerewe guta ubwo bukwe. Ga twese twitegure kuzata ubwo bukwe tumese imyambaro tuzambara muri ubwo bukwe tuyimese mu maraso ya Yesu tuzemerewe guta ubwo bukwe. Iyo myambaro tuvugana indi ntabwo ari iyi mutubona twambaye imico yacu myiza yahindutse ntizatwemerera kuta agiye mu maraso rwabeze w'ibyo bizinga by'ibyaha ntibazemererwa kwegera umukwe niba bazahinduka indorerezi. Iyo myambaro tuvugana indi ntabwo ari iyi mutubona twambaye imico yacu myiza yahindutse ntizatwemerera kutaha agiye mu maraso rwabeze w'ibyo bizinga by'ibyaha ntibazemererwa kwegera umukwe niba bazahinduka indorerezi. Ga twese twitegure kuzata ubwo bukwe tumese imyambaro tuzambara muri ubwo bukwe tuyimese mu maraso ya Yesu tuzemerewe guta ubwo bukwe. Ga twese twitegure kuzata ubwo bukwe tumese imyambaro tuzambara muri ubwo bukwe tuyimese mu maraso ya Yesu tuzemerewe guta ubwo bukwe. Ukwe bwera buratunezeza iyo butarengereye amahame ugata ukwe ibyanditswe bivuga waburesha imana icyubahiro ariyemeje kurusha ingano none mutangiye urugamba rukomeye mujye muhora ramwisunze umukiza mumubwire umuje n'ama mukuru. Ubukwe bwera buratunezeza iyo butarengereye amahame ugata ukwe ibyanditswe bivuga waburesha imana icyubahiro ariyemeje kurusha ingano none mutangiye urugamba rukomeye mujye muhora ramwisunze umukiza mumubwire umuje n'ama mukuru muzahinduka ijuru ritoya hano ku isi abarushye bose bajya baruha
kira muzuba kumujyango mwiza kwisi uzimuri gwa mugambi bw'ijuru muzahinduke juru itoya hano kwisi abarushe bose bajaba rukira muzuba kumujyango mwiza kwisi uzimuri gwa mugambi bw'ijuru. Hari wivugurura ko birashoboka nazo zurakite neza ngaho reka dusenge. Urakoze muremyi wacu turiho kubw'ubuntu bwawe wadukoreye ibitangaza byinshi kuva tubaho n'uyu munsi uratwongeye kuko uduhaye ubukwe bw'abana bacu izajya rihabwa icyubahiro abaje bose bubatse n'abatubatse uri imigambi mizima yo kuvugurura ibyangiritse ijambo tugiye kwiga dushyigikira aba bantu bubatse none natwe rivugurura izacu dusabye mu izina rya Yesu amen. Tugiye kuganirira hamwe ubukwe ariko mu nsanganyamatsiko iri kutubwira ngo kurinda imperekeza abasoma Bibiliya hari imirongo myinshi iri rusange nari butindemo ni Imana irema Adamu na Eva ikabashyira mu busitani bwa Edeni ikabaha kurya amatunda yarimo yose ntangira kabiri cumi na gatanu ikababuza kurya ku giti cyabuzanirwa bashutswe n'umwanzi barakiriye Imana yari yababwiye ko kukiryaho bitazagarukiraho ahubwo no gupfa bazapfa byagenze bamaze kurya kwitunda kuko abenshi ni abasomyi ba Bibiliya birukanwe muri Edeni banyagwa byinshi bari baraherewemo izo mbuto zo ku giti cy'ubugingo ukudapfa bari bambaye baragwa kuzapfa bari bafite ubwiza bw'Imana barabunyagwa aho hantu hari heza barasohorwa harakingwa nuko bagiyo aho bazabaho imibereho mibi imisozi kamera ibikeri n'ibitovu abari basanzwe barya batarushye bagakora bakiyuha kuya abari kuzabyara batababaye baragwa kuzajya babyara bababara ubyari mutse bazajya babyara babazwe mbese ibintu biracika birukanwa muri Edeni noneho ngo Imana imaze kubirukana ubibona mwene muntu arazwa agahinda gusa kazamukurikira kakamukurikirana kugeza kamuhenuye ngo impuhwe ziraza iravuga ngo nubwo agiye kuvanwa muri Edeni reka muhe imperekeza Imana imugenera ibintu bibiri uyu munsi turiga kimwe iravuga ngo azajya arakora mu minsi itandatu nibigera kwa karindwi ahagarika imirimo aruhuke ku mubiri aruhuke no mu ntekerezo aruhuke imana imwe isaba
musabira abantu bakora iminsi yose baragowe turetse n'indwara zibafata abenshi usanga barataye n'umuti n'abakora bikaza ubona batagira umwanya wo kubyishimira ngo bagiyeho baruhuke bishimire ibyo bakoze imana rero twebwe kugira ngo akazi katazaduhitana ibihisaba irangije iravuga ngo hazajye habaho umunsi umusore n'inkumi bakundana hategurwa ibirori nk'ibingibi imana iriha agaciro ishyiraho sinyatire yayo abantu bose n'abakomeye ba dogiteri ba lisansiye ba enjeniye bajye barahagarika imirimo baze babishungiye babashengere biyibagize imiruhoho gato niyo mpamvu turi aha ngibyo ibintu bibiri imana yahaye adamu na eva nk'imperekeza birukanwe ku kazi ubu ni muri edeni ngo babisohokane bizajye bibafasha ubu bwe mureba ibyo mvuze byose ku basoma ibitabo byanditswe mu gitabo cyitwa abakurambere n'abahanuzi mu cyongereza n'urupapuro rwa 46 ngo ubukwe mureba ni kimwe mu tuntu tubiri Adamu na Eva bahawe ngo imperekeza ubwo bari basohowe mu marembo ya Edeni ngo iyo bazajya iminsi barushye ingorane zo mu muryango gukora n'ibihombo kurwara no kurwaza no gupfusha umugabo mubi umugore mubi abana babi amatungo ibirumbo imvura nyinshi biza n'ibyo bibazabiranya uyu munsi mujye muraza nk'aha ngaha mwibagirwe noneho izi mperekeza twahawe uyu munsi turavuga ubukwe bwonyine umuhango wahanzwe n'imana rurema nkifuza ko tubuvugaho ibintu bigera muri bine bitatu icya mbere turavuga ni ibitero satani yagabye ku bukwe icya kabiri turavuga ni ukuvura izacu twubatse zimaze iminsi icya nyuma turababwira icyo ubukwe bushushanya ngibyo ibintu tugiye gukora muri uyu mwanya ngaho ni gusoma muri Matayo ni igice nimfashe mikoro ni igice cya 24 umurongo n'uwa 37 aya magambo reka tuyibaze ni igice kivuga ibimenyetso byo kuza kwa Yesu muri ibyo bimenyetso by'imyuzu n'intambara inzangano gukonja k'urukundo abantu z'ibinyoma umurongo wa 37 haranditswe ngo uko iminsi ya Nowa yari iri no kuza k'umwana w'umuntu niko kuzaba kuko nk'uko bari bameze muri iyo minsi yabanjirije umwuzure bararyaga baranywaga bararunguraga barashyingiraga bageza umunsi ntibayinjire mu ntoki ntibabimenya kugeza aho umwuzure waziruka batwara bose niko no kuza k'umwana w'umuntu kuzaba niba mukurikiranye uyu murongo ugaragaje ko kurya no kunywa ibyo turi bukora uyu munsi wa none ugaragaje ko gushyingirwa no gushyingira ibyo dushengereye uyu munsi wa none ni kimwe mu bimenyetso by'iminsi y'imperuka noneho wakwibaza ngo uko dutekereza tuzi kugenzura natwe koko twahangaye tubishoboraho n'imari tuza gusoza ikimenyetso cy'iminsi y'imperuka ngaho tubakundi ibitabo murasoma mu gitabo cyitwa inama zigiye kutorero umuzingo ni uwa 2 paje muhere nko kuri 40 haranditse ngo ntabwo kurya no kunywa by'ubwabyo ari icyaha ntabwo gushyingira no gushyingirwa ubwabyo ari icyaha ngo ahubwo bihinduka icyaha bikaba kimwe mu bimenyetso by'iminsi y'imperuka iyo byakozwe binyuranye n'uko Imana ishaka akaba ariyo mpamvu twivuge ngo tuganire ubukwe nibura uwo munezero turi buvanemo tumenye ngo ubuhamye ukaba ushyitse iyo bwakozwe nk'uko Imana ibishaka ngaho iyi mperekeza satani yarayibasiye ayigabaho ibitero hari 40 rusange nari bujye nsoma ahubwo ndajya mvuga namwe mukayimenya murazi ko ngo Imana
irema Eva sinzi inshinga twakoresha niyo turavuga ngo yaramuremye niyo turavuga ngo yarakabuse sinzi uko turi bubigenze kuko yamukuye mu kiriho haremwe Adamu avanwe mu mukungu imuhumekeramo umwuka abugira ubuzima irangije imuha akazi bahasomye iramubwira ngo hingira iyi ngobyi nurangiza uyirinde niba utabageze amatwi ko murederi nta nzara yarimo murederi nta mbujura murederi nta rwiri n'ibitovu ariko yarambwiye ngo hingira iyi ngobyi nurangiza uyirinde ibyanditse biratubwira ngo ni umunezero yari yongerewe gukora nta cyabaye nta butindi nta bukene uko waba umeze kose iyo udakora ntabwo ufite umunezero mu buzima bwawe ubuho bitera n'izindi ngaruka nyinshi zo mu mpagarike n'izo mu bwenge noneho mu bitabo dusoma haratubwira ngo muri iyo mirimo ya buri munsi ngo yatangiye yita amazina ibimera n'inyamaswa ibi bimera byose muzi ku isi muhere ku mivumu n'imikore n'ibyo tutazi inyungu n'ibisave n'ibisagavu na Adamu wa byisi akurikizaho udukoko twose twari ku isi uhere ku dushishiri ukageza ku nzovu na za dinezoro zitakibaho na Adamu wa byisi amazina noneho ngubwo yitaga amatungo ngo izo nyamaswa zamunyuraga imbere ngo akagera abona ari kimwe kiri kumwe n'ikindi ariko we yari wenyine noneho ngo icyo gitekerezo cyo kubyibazaho nk'umuntu bafite ubwenge buzima bwanariza kiraza imari bayakivumbira iravuga ngo n'uyu si byiza ko yaba wenyine reka murebere umufasha umubwira ntabwo umufasha yamuvanye ahandi ngo ushake indi matiriyo imukoreho wabuga yafashe Adamu nyirizina iramusinziriza ifata urubavu byari bifite icyo bivuze irurema nk'umugore urubavu murabona aho ruherereye ngo iyi mufata ku igufwa ry'umutwe umugore yabigeye ishyirahejuru ngo iyi mukura ku igufwa ryo ku kirenge umugabo yari kujya aramukandagira irangije ngo imuvana mu rubavu ngo byari bisobanuye gusa ngo umugore ni uwo gukunda umugabo asukaho bazi ko ari uwo gukurira ni uwo gukunda icyo gusa ni icyo bivuze ukamukunda ukamwitaho ukamuruhira ukamuvunikira ni nayo mpamvu n'umugabo yitwa umugabo ni ukuzigama kandi ugaba ingabo azijya imbere byanditse muri Samweli ya mbere 12 ugaba ingabo azijya imbere bisobanuye ngo ibirushya imvune ingorane ya mbere yatera umuryango ijya ibanza igere ku uzigama umugabo ubu umugore we yagombaga kuza ari ugukunda noneho madamu akimubona abivuga ukuri aravuga ngo nakara ko mu mara yanjye nakagufwa ko mu magufwa yanjye imperuka nimbi buriya mu buzima busanzwe niba kari akaboko kanjye iri akaba ari ijisho ryanjye ubu akaba ari akara kanjye ntibizigera bibaho ko ngewe ubwanjye nshora umushinga w'urwango ngo nange akaboko kanjye maze njye ndagera aho bacanye ngasezeke muzika ari ukukanga ndeba nk'inzoka iri nkoremo ari ukukanga none umugore nakagufwa ko mu magufwa ni uwo gukunda keretse dayimoni ntawakanga igufwa rye ntawakanga akarage arangije kuremerwa uwo mufasha mu gitabo cyitwa ubuyobozi bw'umuryango bushyizwe mu bikorwa ku rupapuro rwa 2019 haranditse ngo Imana yabonye ko ngo umugabo nabaho agaragiwe n'umugore ngo ari bwo azabasha gukora ibikomeye mu isi ni ukuvuga ngo umuntu wese utubatse urugo aba atuzuye impamvu yaba ibiteye iyo ari yo yose umuntu wese utubatse urugo aba adashyitse iyo mugenzi wawe uhagaze iruhande ngo nibwo ubasha gukora ibikomeye mu isi nta mpamvu iyo ari yo yose ituma umuntu atuba ku rugo keretse ibyago ntayobokamana ribibuza nta muco ubibuza keretse bizanywe n'ibyago byaba hatari ibyago n'ubundi ukaba utuzuye imbere niyo mpamvu imana yagennye ko
buri wese agira mugenzi we babana kugira ngo umunezero wuzure kandi mu mirimo akora abe ashyitse. Noneho rero urwo rugo rushinzwe rwiza rumve mu biganza by'Imana, Satani ubwo yari agabye igitero ku isi aho yahereye buriya ngo barwanye ngo bajye bakubita ahababaza, aho yahereye akaba ashegeshe inyokomuntu yahereye mu muryango. Kandi koko kari kabaye bamaze kwirukanwa barabyaye abana babiri, ibaze umukuru abayishe umuntu murebe umubyeyi w'umugabo n'umugore bagiye gushyingura batagira undi muntu uraza kubatabara, kandi bo bagiye gushyingura yishwe n'uwo bavuganye bese. Icyo Satani yakoze yaraje kocorera ahababaje ahera hehe mu muryango. Noneho ngo kuva uwo munsi Satani yanga urugo, Satani yanga aho babiri bahura kandi bagahuza, Satani yanga umugabo n'umugore bari mu nzu bari guseka, Satani arabyanga akabisesaka no mu mico kugeza ubwo hari imico imwe y'abantu bashyingiranywe abasaza rwose bakuze aza akamwongura akamubwira ati rero ugiye ngongura ajya kubaha ukaraga urushyi rwiza rwa rundi ruzihatse urumutere nibwo aramenya ko bugira urakagabo. Uwo ni Satani gikomeje ati nta muntu w'umugabo wo guseka imbere y'umugore yakurunguruka. Uwo ni Satani, kuko no mu byiza byose twishimira ibitabo biratubwira ngo mwishimire ubutunzi buzashira cyangwa mupfe mu busiga, mwishimira kubahwa ntagahora gahanze, mwishimira ubwiza ubusaza nibuza uzabukomba gatanya, mwishi hari ibintu byinshi byo kwishimira. Ngo ariko niba ari ikintu kinejeje ngo ni ukubona aba bana babiri bishimiranye, kuko wari n'abajya bashukwa n'abana babyaye ngo barangiza bamwe intekerezo zikerekera ku bana maze uwo bashakanye ntamuhe agaciro. Ariko reka tubabwire ngo urugo ni nk'ikigo abantu barererwamo, umugabo n'umugore nibo ba nyirarwo, abana baruvukiyemo na abashyitsi mucumbikiye kuri bo muri abaterankunga babo, you are their sponsors, muri abasponsa babo. Isaha izagera uko mwatangiye muri abasore b'imyaka 20 n'indi ntazi izagera mwongere musigaye muri abasibateri b'udusaza mutagira n'umwe mutumva keretse habaye ibyawo. Naho nibigenda neza bazashiramo bashire wonye rusigane na sheri n'urushaka kuzamufatere arashaje minkanyari yaraje ni koko nanyuze muri byinshi ubufuti bw'urudaca, ariko uwo nutiga kumukunda ngo mukundane muzasoza muri abasaza bahirikana muziko amashyiga kibaho. Rero reka twihute, Satani wanga umuryango, hari ibitero yagabye ku bukwe, hari ibitero yagabye ku bukwe. Ndagerageza kubivuga ni bitatu. Icya mbere yabugabyeho imico y'amoko, ibihugu n'uturere, icyo ni igitero kimwe. Igitero cya kabiri yabugabyeho amadini. Igitero cya gatatu yabugabyeho iterambere. Ibyo bintu ndi bubivuge mu mvugo yankoranije kandi iri bwumvwe na buri wese. Ngaho ku bakunda utuntu n'utundi, ubukwe mureba bwabayeho mu cyumweru cya mbere kirema, iyo bita semaine primitive, ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu, ku wa kane, ku wa gatanu, ku wa gatandatu, ariho bita ku wa nyuma niho ubukwe bwabaye. Ku wa karindwi isabati rero bararuhuka. Ni ukuvuga ngo Imana irema bwa mbere mu bintu byabayeho mbere, ubukwe bwabayeho mbere. Noneho kuko abenshi muri abasomyi ba Bibiliya mbibutse ko Adamu ashyirwa muri Edeni hari ahagana mu mwaka w'2004 imbere y'ivuka rya Yesu, nibwo Adamu yari akandagiye muri Edeni. Nubwo abahanga bavuga ibindi ariko ibyo nibyo bivugwa muri Bibiliya cyangwa mu iyobokamana. Noneho umwuzure wabaye mu mwaka w'2348 imbere y'ivuka rya Yesu. Ubwo kubanza imibare ukuyemo umwuzure wabaye
ubukwe bwarabaye bumaze imyaka 1665. Ngaka mbabaze nkana nka mwarimu. Ubukwe n'umwuzure icyabaye mu mbere n'iki. Noneho inyuma y'uwo mwuzure ubwo mujye mwitangiriro igice cya gatandatu. Nibwo Imana yabwiye abantu ngo barokotse ni Nowa n'umuryango we ngo nibongere bororoke buzure isi bayitatanireho. Ab'urubyaro rw'uwo mugabo baravuga bati ntidushaka gutandukana. Ariko ubwo tubyanze Imana nayo ntabwo yoroshye izaza kutwihimura. Abatubanjirije ibarimbuje amazi. Reka tubumbe amatafari kuba ku munara muremure ibyo bizi n'ibizi bizasanga tubereye hejuru. Ngo umushinga mubisha bakoze wo kubona Imana. Ubwo ni mu itangiriro 11. Noneho ngo Imana ibarebye kugeza ubwo ni ubwoko bumwe. Kugeza ubwo ni ishyanga rimwe. Kugeza ubwo ni ururimi rumwe. Murongo wa gatanu haranditse ngo Uwiteka Imana ngo amanurwa no kureba inzu ndende abana b'abantu bubatse. Ngo hageze aravuga ngo aba bantu ni ubwoko bumwe. Ni ururimi rumwe. Nta kizabananira gukora abaye gishatse. Reka tumanuke tuhahindure ururimi rwabo rubemo nyinshi zinyuranye be kumva. Ubwo aho ku munara w'i Babeli niho Imana yabanyuranije indimi ziba nyinshi. Noneho zibaye nyinshi kuko yari yo ntwaro igiye kwifashisha ngo ibihimureho be kuzuza uwo mugambi mubi wo kwigomera. Ngo muri iryo tsinda rinini ry'abantu ngo habagamo bakeya bumvikanye ku rurimi. Umwe akumva ari ngombwa ngo bonjour ngo kubasaba bakinyurira nk'ahantu. Ndakumva ari ngombwa ngo morning how are you nabo bakagira ukwabo. Wa munara barawuta batatana ku ngufu. Noneho iyo bageze iyo ngo ngiye kubabwira kubaho kwa mbo. Iyo bageze iyo izuba rihaba, ubukonje buhaba, ubushyuhe se, imirire, imirimo, umuruho, kudamarara bibahindura ibara. Ni uko amoko yayo. Noneho babonye akarere barimo basukwaho bashingaho n'imihati biba urubibi rw'igihugu. Nguko uko indimi amoko ibihugu byaje inyuma y'umunara w'i Babeli. Noneho rero nk'abana b'Imana bayoborwa n'ijambo ry'Imana tubuzwa gucyuza ubukwe twitaye ku muco w'igihugu keretse ari mwiza. Twitaye ku muco w'ubwoko keretse ari mwiza uhamanya na Bibiliya. Twitaye ku muco w'akarere keretse nawe ari mwiza uhamanya na Bibiliya. Ahubwo ubukwe bugacyuzwa gusa hitawe ku ijambo ry'Imana. Ibi bivugiye ko iyo twacyuje ubukwe twebwe nk'abagorozi ku basoma ibitabo muzasoma igitabo cyitwa Abami n'Abahanuzi mu Cyongereza 678 haranditse ngo twegereje igihe cy'iherezo Yesu agiye kuza ngo buri hamwe ryose Imana yari yarashyizeho maze abantu bakarikura mu mwanya waryo ngo rizawugarurwamo. Ngo umurimo wo kongera gusubiza ihamwe mu mwanya waryo ngo uzakorwa n'abasigaye bo mu bwoko bw'Imana bahagaze mu isi nk'abagorozi. Niyo mpamvu umwumvise bari nari kuvuga bati ni bande babutashye bwa mbere. Hari uko twari kunyarutsa tukava ko nta n'impamvu yo gutaha nijoro. Ariko kugira ngo abantu ibyo bamenyereye nabyo bamenye ko habaho n'ibindi biba ngombwa ko tubasobanurira ngo mumenye imvo n'imvano yabyo ariko twifashishije ibyanditswe byera. Ubwo rero kuri iki gitero cy'amoko uturere ibihugu bafashe ubu bukwe bwera bwahanzwe n'Imana mu Edeni bashyiramo imigenzo yabo ku buryo niyo butatashywe nk'uko babikora baraseka maze bagahima. Maze rero utazi ajya agira ngo arazi bagaseka bakabigaya ngo mbe ko nta nyishywa nabonye ngo ko nta wavugiye kandi batagira n'urwara wayo kandi warakodera baba ndimubona turi mu ijambo ry'Imana turi abakristo basenga kirazira kuvanga amasaka n'amasakaramentu mu rero babandi ngo intereko ya Yesu ijya ivangwa n'iya nyabingi n'iya biheko n'iy'abaganza n'iy'abakiru n'iy'abarera ibyo ntibikajya biravangwa. Imana ijya ikorere yonyine n'ibindi bikorere iwabo. Niyo mpamvu mu mico n'imigenzo by'amoko kugira ngo bike ndavuga mu byumve kambanze mbaho umugenzo w'abandi
nkeka ko namwe muri bugayi muri bihugu by'iburasirazuba sindavuga hari aho bacyuza ubukwe noneho nkuko mwese mwaje twaje aha kuri iyi nkuri bakahagira koko bagafata umusore n'inkumi buri wese akavuga ibyo azi kurwanisha niba ari inkoni niba ari karate niba ari imigeri niba ari ibisu niba ikintu uzi kurwanisha ukakivuga noneho bakabibahereza ubwo korodi narebeka bakarwana korodi yamuneje yamuhagaze hejuru bakababonye umuti ndababaza uwo muco ni mwiza tuwagabute tuwemere natwe tujye turabikora kuri turayimane barwane ariko ubwo baba bararebye mu guhimba kwabo babona ibyo ari byo byababera byiza ariko mwese mbonye mubigaye mushingiye kuki ubwo iyo tujya kugaya ikintu mu ijambo ry'imana dusoma bibiliya Mateyo 15:8 haranditse ngo ubwoko bushimisha iminwa ariko imitima yabo imbakure bansengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu ikintu icyo ari cyo cyose abana b'imana bagomba gukora bagomba kugikora babanje kureba niba hari aho gihamywa mu byanditswe byera niyo mpamvu rero uko mugaye uwo muco ngaho nagerageje kuvuga ibirinda mutenda kubona mu bukwe bw'abagorozi ntabwo tujya kurisha ubwo umusore yasabye umugeni aramwemererwa bamumuzaniye ababyeyi bamuzananye n'icyo bamugeneye ubwo byarangiye byose byarangiye ntabwo tujya kurisha ubwo nabo mwagaye bababonye ejo mu gitondo mushoreye mugiye bavuga batereka aba bantu bagira ubwenge umuntu agira imyaka 20 atarari atazi kurya ntabwo tujya gutwikura ntabimutwikira ubwo babibonye mugiye kubikora bavuga batereka aba bantu bo ariko ndisa abanyarwanda bagira igihe cyo gupfusha babaseka kuko umuco ntibagiye gute ntibawugira kandi namwe ntimwasomye muri Matayo cyangwa Mariko mujya kuwukora ibyo bitwara igihe ibyo bivuna ababyeyi ibyo bimara imbaraga ibyo bikenesha bigashyiramo abantu imyenda biba bitumye ubukwe vuba ubutera ahubwo bukabikingira uko iminsi y'imvuka kuko mu bukwe mu nama z'igitoro muzingo wa kabiri haranditse ngo n'ubukwe butanzweho byinshi ngo nubwo bene byo baba babyumvikanyeho ijambo ry'imana ribishyira mu baruwa 12 3:3 6:16 haranditse ngo nimukararike ibikomeye ngombwa mujye mwemera kubana nibyo uko bishoboka kose bitatunaniye uko bishoboka kose ubukwe bugomba gukorwa atitawe ku migenzo n'imihango itagira gahunda nta kwambikana imyishywa nta kubyina urubuja nta gucutsa amaguru na ya majambo y'abasaza ngo twari gusaba umugeni umugeni arahari bakaza umukecuru imyaka 90 ibyo ni ibinyoma kandi basenga na ya magambo y'ibinyoma bakaba bazanye akana k'imyaka 2 mu mugeni dufite ngo kandi mu by'ukuri ikigenderewe bakizi iyo bizasoreza bahazi ngo ngo nta mugeni tukibahaye ngo abashumba bacu baragiye batazi n'uko inka imera ngo abanyu ari abatutse ngo baherutse kutwoneshereza ngo bamare igihe nuko umusore bakamwambika imishanana bakamuha ingabo bakamuha icumu ngo akavugira inka ariko uvugira udatunze n'intama cyangwa na bizinesi akora ntayihuriye n'inka n'ubworozi ibyo byose ni ibyitwa imico imigenzo imihango bidahura n'ibyanditswe byera ni kimwe mu bitero byagabwe ku bukwe icyo byadutwaye ababyeyi bacu abashyingirwa n'abashyingira bibatwara imbaraga bibatwara umutungo bibatwara igihe biducyura amajoro ugasanga bimwe ni nk'ubuterekezi n'utundi hafitiye umwanya ngaho kuri icyo gitero ndumva ntari buhatinde kanongere ku gitero cya kabiri ni amadini cyangwa se imyizerere yacu iri hano hanze mu ijambo ry'imana nk'uko twabonye ko amoko n'ibihugu byabayeho inyuma kure y'ubukwe amadini ho ni kure kuko kubaza amateka aya madini y'urudumbidumbi aho byabaye akayobera bigeze ubwo umuntu acuruza bikanga
akorora bikanga yahinga bikanga yakiga kabura kazi kamuga ati bihiye nabi washinga kadini agashaka ingoma agashaka abazi kuyibuza babiri abazi kuyitambirira n'abazi gusimbuka akajya gushaka imbigi muri Nigeria akagera avuga ngo mbagarabashi ikra ati mbonye urakira kuko bagira amahirwe n'abapfumu hari igihe bakoza ku kigimba kikabereka ntabwo ari ibitangaza ngo na satani yinjira nka marayika w'umucyo ubwo ka kadene kakaba kabonye abayobozi bya ayo madini ameze gutyo agambiriye business yatangiye mu ijana rya kane hagati y'ijana rya kane kugeza mu ijana rya karindwi ayo madini yaramaze gukandagira mu isi kuko mu mwaka wa 313 mu gihe cy'umwami Constantine niho hatangiye kubaho amadini anyuranye na bibiliya ahubwo ashaka icyo kurya ahagana mu mwaka za 322 niho hatangiye ya kisilamu aya mujye mubona nayo agabye mu mitwe myinshi nuko abaho ubwo icyo mbabwiriye aho ni inyuma y'ivuka rya Yesu noneho ubukwe bwabaye mbere y'ivuka rya Yesu mu cyumweru kiremwa ubwo urumva ko ubukwe buruta amadini imyaka 2000 hasi na 500 ubwo rero abo bantu bahagaritse imbere umwe akurusha imyaka 2500 nawo wavutse uwo munsi uwabari nyakubahwa ugomba guca bugufi imbere noneho rero amadini nacyo bugufi imbere y'uko bwabayeho ataragenze ute atarabaho byagenze ute mu madini bo bashyizeho umuhango wo kuvuga ngo uyu musore n'uyu mukobwa ngo ubukwe bwabo ntibwafata ngo budahawe umugisha n'umuyobozi w'idini ku buryo ubona bamwe muri twe nk'ababibonye bwa mbere ahari barindiriye ko hari aho ndurira nkajya kubakoraho nkababwira ngo bacane imiriro dore ko nta muterekero utana n'imiriro ngo muzimye nkabamenaho amazi nkabasiga ivu nkabaterekera ngo basiga ivu narangiza nkabambika impeta icuze mu ibati ngaho rero ngo ndaba nasezeranye ariko ni benshi babikorewe iryo rero batera n'amakosa ni benshi babikorewe barara barira bikabakeraho ni benshi babikorewe zigendera ku mapine ziteze iyo zigiye niho ntanzi icyo kora nzi ko ari hano rero ubwo kubaje muri uyu muhango w'ubukwe ntabwo mu ijambo ry'imana haba nk'umuhango witwa mu ntega amatwi gusezeranya huba ahubwo haba n'undi muhango uba warakozwe kera tudahari njye nawe witwa gusezerana turakoresha ingereka ngira ngo niba ngo umusore ukuze wumva yujuje ibyangombwa nk'ibiba mu byanditswe ntafite umwanya wo kuvuga aragenda akabwira mugenzi w'umukobwa yahisemo ni uburenganzira bwo gushaka uwo ashaka akamubwira ngo naragukunze nifuza ko ubyemeye wazambera umufasha uri nawe akabitekereza umwanya ashaka atuzaze ngusubize nanjye narabyemeye ndagukunze nkwemere kuzakubera umufasha barasezeranye udahari umubyeyi udahari umuyobozi w'idini udahari inshuti yabo magara bombi bonyine bagiranye amasezerano ngibyo ibyo bita gusezerana noneho uyu munsi wa none kuko ari abana beza basenga n'abadasenga haba mwifuri bakabibwira imiryango ibiri ni itorero n'ababyaye ku munsi inshuti zigahamagarwa bagahana itariki gahunda zose zararangiye ziba mu byanditswe byera nuko uyu munsi mwese abari aha tukaba twaje kureba uburyo bano babiri bujuje amasezerano bagiranye tudahari byaba ari ikinyoma bahamagaye ngo ngaho ngo mujye murafatana ngo uzamukunda nzamukunda uzamurwaza nzamurwaza se kwemera bibuze uranga kwanga ubwo byabaye n'ibindi bishekeje aho mu myizerere itandukanye bafata n'udusaza tw'imyaka 90 ugasanga twazindutse ku kiliziya cyangwa ku rusengero ngo uyu munsi bari busezeranye nako bagakorera niba ndabyita teatre niba ndabyita filime uzamukunda yarabirangiza
uzamugwaza uzamajoro yamubanye faisa uzamuhangira wegiye kubizana n'igito ibyo uri kumubwira umukino yagenda ute yarangije ibyo ntabwo byemewe mu ijambo ry'Imana icyo ni kimwe mu bitero byagambwe ku bukwe bwaho muri Amosi igice cya gatatu n'umurongo wa gatatu mbese abantu babiri bajyana batasezeranye mbese abantu babiri bajyana batasezeranye ndabaza byabaho icyo gishusho impamvu turaha ni uko aba bombi bagiye gute basezeranye nu bashatse badukorera agashya ariko Imana ibibarinde Imana ibibarinde babihinduye mwese nange inzobe mwabirikana bavuze bati tu nariyeshe ndabihinduye umva ko muhari umva ko muri mukaryoherwa ntawarara arihira ijoro ntawasinzira Imana yonyine niyo uko byagenda ubwo noneho bagenda ute barasezeranye reka tubashime ko batahemukiranye bujuje amasezerano bagiranye kuko uyu mugenzo waje ufite impamvu ndababwira ndamutse mfite ubushobozi bwo gusezeranya ntabwo nahindira kuri korodinari babyumvikanye ababyeyi bakabimenya gahunda zikarangira najya mu isoko hariya Nyabugogo cyangwa hano hagarara mu marembo umusore uje n'umubwira ngo uhagaze karindira ko haraza n'umukobwa ntinagahagarara nkaba madika bafatanye bakagenda nabanze gusezerana ariko ababo barasezeranye tubashimire ko bujuje amasezerano bagenda ute bagiranye ngaho uyu mugenzo winjira mu isi waje mu ijana rya kabiri mu kinyejana cya kabiri niho wakaragiye mu isi uzamwe n'amadini ariko amadini tuyiyame tuyabwire ngo ubukwe bw'abatanga ntabwo twakora umugenzo w'idini ahubwo twakora umugenzo w'ibyanditswe ngaho kugira ngo mubyumve neza ndabaha imirongo muziga mwitonze ubwo bucumuriye itangiriro kabiri cumi n'umunani Imana niyo yakijije ubukwe bwa Adamu na Eva si byiza ko uyu muntu yaba wenyine reka murebere umufasha umubwire itangiriro makumyabiri na kane hari igitekerezo cy'umusore witwa Isaka n'umukobwa witwa Rebeka yitiranwa n'uyu imirongo muzasoma ni uwa makumyabiri ni uwa cumi n'umwe ni uwa makumyabiri n'icyenda ni uwa mirongo itanu na kane ni uwa mirongo itandatu na gatatu handitse ko uriya mugaragu wa Aburahamu witwa Eliyazari ubwo yari agiye gusabira Isaka umugeni mbere y'uko ahaguruka yarapfukamye arasenga abiragiza Imana murongo wa makumyabiri n'icyenda abonye ibimenyetso yasabye bibaye arapfuka barongera arasenga umurongo wa mirongo itanu na kane bamwakiriye mu rugo ababwiye amagambo bamuhaye umugeni arapfukama arongera arasenga wa mirongo itandatu na gatatu aregutse ku gasozi azanye umugeni yasanze n'umusore yagiye gusabira witwa Isaka ngo yagiye kwibwirira mu gasozi kubaza ibyo ari byo yari yagiye gusenga muri meditasiyo umutima we awuhuza n'iki n'Imana noneho ubukwe bwabo burashyika bikozwe n'Imana basenze mu bitabo dusoma baratubwira ngo n'abacyuza ubukwe uyu munsi wa none mwibuke ko muri Yohana igice cya kabiri aranditse ngo ku munsi wa gatatu niho wa gatatu ngo hatashye ubukwe ikana y'i Galilaya ngo Yesu bamutorana n'abigishwa be gutaha ubwo bukwe iryo jambo niryo nshaka bafite izindi ndimi muzirambure murebe he was invited Yesu nawe araranikwa Yesu ni pasitoro waremye abapasitoro bose baba ku isi ariko mu bukwe bwabereye ikana y'i Galilaya ngo nawe araranikwa araza yicara nk'abandi arakurikirana nk'abandi icyakora ngo arashishoza ngo agiye kureba ngo nyina mwongorera ko ibinyobwa bigeze bite bishize nuko arabwira ati muhumure hari uko ndabigenza mu ijambo rimwe usome bibiliya yanyu abatwerera intango esheshatu buri ntango ijyamo amajerekani atatu ubwo nangahe imibare cumi n'umunani nicyo pasitoro waremye abandi yakoze mu bitandukanye nuko abantu babonye urabona ko
waricyaritse muri trafic de la grâce ngo nibi no gucuruza ubuntu bw'Imana umbatizo wagera ukabura gura fungura gera yagera ukabatanga amagana ngahe ngo yakakombe ubuka bwa buragera utari igihumbi kitoya ikirago cyaryo ngo ubiye mu giturage ngo na moto ni nkoko ni hene ni kazi ya fanta mbese utuntu twose tw'Imana buno twashyizwe ku isoko turaburiza bageze no kubukwe baravuga bati mubanze murebe niba korodi na rebeka batangiye cya cumi murebe neza murebe neza nimuyabura bayishyu ikindi kandi bibuke ibihumbi makumyabiri bya pasitori ikindi kandi bibuke ko ntibakenerwa n'umunota ni makumyabiri mbese gushaka ukura bakanira ngo banyunyuze ntabwo ari byo pasitori wo mwintu yakoze ahubwo atwereye intango zingahe esheshatu ameze kandi cumi n'umunani ubukwe rero uwo muhango nicyo waziye nk'uko n'ibindi byose by'imana abantu bagiye guhinga ariko mu bugorozi aba barasezerewe ikindi kandi twemera cyanditse muri bibiliya ni uko hari amategeko ya leta abasaba ko bajya kwandikwa bagasinya muri leta na yesu na mariya na nyina wa yesu mariya we na yosefu bagiye kubikora ibyo biranditse ngaho ku basoma ibitabo ibyo mvuze abahirwa ni bande paji ya 58 hari amagambo avuze ngo igihe 60 muzajye 58 muzageze 60 harimo amagambo avuze ngo igihe imana yafatanyaga adamu na eva ngo ikavuga ngo nicyo kizatuma umugabo asiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe ngo yari irangije kuvuga ibyo gushyingirwa kwa bene adamu bose kugeza ku iherezo ry'isi uwo bazashyingirwa bose imana yarangije kugeza ute kubasezeranye undi wabyivangamo yabazanye indi periyode tutazi aho yageze ngiyo impamvu abantu nk'uko banga ibitanditse byose nubwo byari byarahimbwe n'amadini nabyo ntabwo byemewe ngaho mu gitabo cyitwa wifuza mu bihe byose nikwegereza ku ngingo isoza 391 ni icyigisho cya 42 kivuga imigenzo mu gifaransa niho ndi gusoma abantu ntabwo bigeze bahwemba gusimbuza amategeko y'imana ibihimbano by'abantu no mu bakristo hariho ibigenzo nibyo bamenyere gukoresha bidafite urundi rufatiro keretse ko babirazwe na basekuruza b'akarande ibyo bigenzo bishingiye ku butegetsi bwa muntu nibyo byaje byimura icyo imana yari yarategetse abantu bizirika ku migenzo yabo bakubahiriza imico yabo nuko bakanga umuntu wese ugerageza kubereka amafuti yabo hepfo igiti cyose ndatongurira atateye kizarandurwa imana iraduhugurira kwemera ijambo ryayo yo mwami w'ijuru n'isi kuruta kwemera iby'abigize ba se b'amatorero mu ijambo ryayo honyine niho harimo ukuri kutavanze mu kinyoma ibyo nibyo dawidi yavuze ngo ndajijuka nkaruta abasaza kuko amategeko yawe ariyo nibwira ndajijuka nkaruta abanyigishije ko nitondera ibyo wahamije bene abo nibite kuri uyu muburo uboneka mu ijambo ry'imana abantu bose bubahiriza ibyategetswe n'umuntu ndahamanye n'ijambo ry'imana bakubahiriza imico yashyizweho n'amadini cyangwa se le coutume de l'eglise bakubahiriza imigenzo twarazwe n'abasokuruza b'akarande ibyo bise ngo ni le tradition de père c'est un vœu qui mélange un culte et les enseignes de doctrine qui ne sont que des préceptes humains iyo bansenga baba basengeye ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu ngaho icyo gitero cyagambwe ku bukwe kandi gifite icyo cyabutwaye ku buryo abantu bamwe hari ababuze uko bashingirwa bitewe n'uko umuhango wabagoye kuwukora ibyo ubasaba ntibabishoboye cyangwa se umuyobozi ukomeye beguriye ubukwe yasiba bugasiba kuko niko babyemeje ariko uyu munsi ngenda ku batari babizi njye turi kwigana namwe kugira ngo ibintu mubyumve ntabwo banaje kubasezeranya sinanabishobora iyo bishobora twahoranaga banarabikoze ntabwo mwari kwirwa mu ruha byari kubera no mu nzira n'aho tugenda ngaho ku ngingo yindi ikurikiraho reka tuvure izaki iyo twaje nk'ubu bukwe birajyana na cya gitero cyitwa iterambere iyo twaje nk'ubu bukwe abana bacu kongera kubibutsa umugambi imana yari ifite yemera ko habaho
noneho twabibibutsa natwe zimaze iminsi tukumvira ikiteramere yakoze ntabwo ndakivugaho cyane ariko nagerageje gutondeka bike icyambere cyakozwe mu iterambere ubukwe bucyuzwa umugambi utitaweho agakunda agatinda icya kabiri hari abakora ubukwe bishoboye mu mushinga batazi icya gatatu aricyo kigaragaza cyane ni agakabyo no gusesagura bizanwa n'iterambere ubwo nagerageza kubisobanura ntihite ku ingingo ya mbere ariyo iradufasha twese muri aka gakabyo no gusesagura murankundira mbaho urugero rumwe bamwe bari bwumve mu bintu bikorerwa mu isi byinshi bijya bigira ibyo bita sinzi uko ndabyita yenda babyita ngo forme na form tugenekereje tukavuga ngo bijya bigira ishusho y'inyuma ariko bikagira n'umugambi nyamukuru ndabisubiramo bigira ishusho y'inyuma bikagira n'umugambi nyamukuru abo nkundire mbabwire tubibwirane yenda byadufasha kananga urugero iyo umuntu ajya kwaka akazi cyangwa abandi bandika amabaruwa y'ibintu bitandukanye hari ukuntu wandika ibaruwa ugashyiraho aderese bwana muyobozi impamvu tubaye tubashimiye ugasinya nuko ukabona ibaruwa yanditse neza ba bandi baherukana na kaligarafi za kazazamutse zaja zamanutse za mana zaca zagumye mu karongo mbese akabaruwa wakanditse neza dore ko abenshi muri iyi minsi bandika n'inkoko ziri kuranga noneho iyo baruwa uyirebye uko yanditse uko iryoshye uko iryongoye iyo ni forume mbese ishusho y'inyuma ni nziza ariko ubwo bwiza bw'inyuma ntibuhagije imbere hari akwihatse mbese niyo baruwa handitsemo ngo niko jakisowe nzakumera umutwe yaba ikiri nziza noneho undi yanditse ibaruwa akajya arahera interuro hano akayibusa hasi ayihera hano amanuretse ariko akandikamo ngo nguhaye nk'ejo iyo baruwa ni nziza isa neza ni nziza yayindi isa neza ni nziza ukaba uri kuvuga ngo isa neza ariko si uko gusa neza ni foru ubwo buri bundi muyivanyeho ni foru yayindi ni mbi ku isura ni forume yabaye ariko icyanditsemo foru yabaye nziza ubwo nanjye nabiburiye uko nabiburiye ubu bukwe mureba bugira foru bukagira na foru abasore mu nyuma nubwo muri kundeba nawe aya matente ni meza ibiti byambaye amashati uhengamye bari gufotora hari n'abo batema insina bakazimara ntitubongera kubona agatoki bagateye inzira yose ukabona ko ishusho yanjye yari imeze hari abarambagiza inzobe n'abarebare n'imisaya minini ukabona ko byari biryoshye mbese bimeze ariko ndababaza abagabo bubatse nibo baransubiza ubu nuramutse ufite umudamu mwiza pe misi rwanda yarangiza icyo wamuzaniye ni uko ufite icyo aza kumarira mu muryango yenda harimo no kwita kuri iyo kurwaye cyangwa se ufite ibindi bibazo waba wafashe isafari wagiye nayirumye cyangwa ahandi ahubwo rero madamu ndagiye mama ari bugere hano mujyane fayisari umuvuze umuhahire umupakirire asubire imuhira wa mukecuru akahagera ubu kazaro ntagenze ute ntabikora ahubwo akamuraza hanze ninde wataha yarageze akavuga ati rwose madamu nubwo mwana wamuraje ku gasi ariko bizobetse ninde uri kumva byaba binyuze akumva urwo rwo yaba yubatse neza noneho nimwumve ko ubwiza bw'ikintu ntabwo ari ishusho y'inyuma ubwiza bw'ikintu ntabwo ari ishusho y'inyuma abarambagiza bose abazubatse n'abazazubaka mugenzi wawe muzabana n'undi ntabwo ari uwureba mu bakorinto ba kabiri igice cya kane umurongo wa 16 haranditse ngo nubwo uyu muntu w'inyuma asaza ngo ariko umuntu wacu w'imbere ntabwo ngiye mu busobanuro bwimbitse ariko menya ko ngewe iyo ngenda turi bangahe
turi babiri hari njye uri kukubwira ariko atunze n'undi bashobora kuba badahuje na gahunda n'icyeke noneho rero uza kubera umugabo ukubera umugore n'undi utareba umubago noneho n'ibiryoshye ubukwe ntabwo ari itente saba modoka sindabo ntabwo ari ya salade mukata mukayishushanya ukwezi ntabwo ari bakundi batambuka yihenganura ibyo se uzi ngo byashyiraho n'umuganda n'umwe ku rugo ibyo se ntabwo muzi ijambo bita agahararo ngo ahubwo agahararo gashize uwo wazanye ameze neza ukazajya kubona mu myaka ine ameze nk'uri gusomesha umuheho iyo forume ariyo wari witayeho utitaye ku kuri foo biragucanga nibwo ujya kubona imbere yawe hakanyura n'ab'ubururu n'ab'umweru n'ab'umuhondo n'ibisusirane n'ibyo utara ukazarongora ukesanyana bitewe n'uko utaruza umugambi utuma kuzana urugo ngaho iterambere risigaye rituma abasore n'inkumi bita ku by'inyuma ntibite ku by'imbere agakabyo gusesagura ukodesha inzu y'abandi atari iyi ikaba yegetsemo akabati kakubakiye i Rwamagana hakaba harimo intebe zagura n'isambu i Kayonza hakaba harimo mbese inzu y'abandi ni uko iminsi yazaguhinduka bakagusohoramo ukabura iyo icyo kintu urakijyamo umunezero wacyo ukaba urashize mu bukwe tubujijwe gusesagura maze ngo hari abajijutse cyane akajya mu isoko ngo isabune y'ijana akayipfunyika mu gipapuro cy'igihumbi akayihereza bari gufotora amafoto ya bitanu nuko nawe akaba yatwereye isabune yangahe igipapuro kizagira akamaro nacyo amafoto arayihererekanya bitanu ibyo ni byo bita agakabyo no gusiza noneho n'ibindi ntavuze ngo nakoma rutendere ariko mu ijambo ry'imana iterambere naryo ryagabye igitero ku bukwe bituma abantu batita ku mugambi ahubwo bararikira ibitari mu mugambi ngaho n'abazubatse mu nyumba ku cyaba gushyingirwa igitabo cyitwa guide de pratique d'éducation familiale 2019 haranditse ngo gushyingirwa ngo ntabwo ari ukwishakira ibinezeza mu buryo bushoboka bwose oya ngo ahubwo ni ugushinga ihuriro rimurika abandi bazajya baza kwishyira mu by'umwuka ni ugushinga abandi bazajya baza kwikomereza ni ugushinga abandi bazajya baza kwigira ni ugushinga abandi bazajya baza kubariza akayira kagana ku kuri no ku munezero ngibyo bituma habaho gushyingirwa akaba ariyo mpamvu ubwo aba bana bacu bashingiwe mwumve ibyo tubategereje ubwo itorero ryabonye umukuru w'itorero irindi ryabonye umudiyakoni kazi n'ibyo umubyeyi wari ufite umuhungu umwe wamuhaga igitenge kimwe ku mwaka none yagize abana bangahe abonye bibiri umubyeyi wari ufite umukobwa umwe wajyaga amuha igitenge kimwe ku mwaka yabonye n'umuhungu ubwo yagize abana bangahe arahombye arungutse noneho si ukwambara namubwiye n'icyo twajyaga tuhagera tukarunguruka najya kurara kwa korodise atagira kitambukira mbonyeho nzara hari uwajyaga yahukana urwe rumunaniye akavuga ati sindahukanira ku musore ndahukanira ku mukobwa ubwo babonye aho bazajya bara n'icyo nta kindi cyatuzanye ibyo batabikoze tuba twahushije intego nguwo umugambi utuma habaho kugeza ute ni nayo mpamvu niba ingo zanyu mumaze iminsi mwubatse abandi batazishyuriramo ngo bazishimiremo barye banywe baryame mubaruhire mwahushije intego urwo rugo ntacyo rwaba rumaze megane 17:17 inshuti zikundana ibihe byose kandi icyo umuvandimwe avukira ni ugukura abandi mu makuru noneho mu gitabo cyitwa inama z'itorero baranditse ngo ikibabaje ngo ni uko abantu benshi muri iyi minsi ngo bashyingirwa ngo maze umubyeyi ngo bamara gushyingirwa ngo nk'aho yakabonye umukazana umukunda ngo aho bakazimiza n'uwari umuhungu we maze agatangira akavuga ati ubwire niba untunganyira nyoko ayo mahirwe se wayakurahe maze akagutungana na nyina kuko ukunda nyina umurane we aragukunda kandi
ibyo ntibyizana tubisaba Imana. Ngaho undi mugambi wa kabiri mbwire abasore banyumva kugira ngo nabo baprofite muri ubukwe bwa Corona. Mu gitabo cyitwa Le Secret de l'amour cyangwa se amabanga y'urukundo n'urupapuro rwa 2029 baranditse ngo nk'iyo umuntu agiye kugura imodoka njye ntayiraguze ngo umuguzi mwiza ngo ntabwo areba housing uko isi inyuma nyine hari utumodoka tunyuraho ntayiraguze mubona kabona utw'umweru tw'umutuku twiza we kabona ni twiza ngo umuguzi mwiza ntabwo areba ubwiza bw'inyuma ngo areba moteri ngo akareba uko ikomeye ngo akareba ibyo isaba ngo akareba ibyo witondera wayiguze ngo mbe mwabasore mwe ngo urwo rugero murarwumvise ngo niba warwumvise ngo mbere yuko wiyandaje kujya kubana na mugenzi wawe ngo uzarebe imiterere akarande sonerite yerekanye murageze ngo umenye ibyo bise natire psychologique imiterere ndemano y'ubwenge ngo umenye ibyo bise ses aspirations ibyo anyotewe n'ibimwahagiza mu buzima ngo wongere umenye les influences sociales ou familiales qui se exercent sur vous. Umuryango avukamo urwego barimo muzagenzura urebe icyo byamutwaye noneho nubimenya ubwo uzaba ugiye gutunga moteri uzi umenye uko uzamukosora umenye aho uzasengera umenye ibyo uzamwigisha umenye ibyo uzamurinda nk'ibigeragezo kubera ko wamenye uwo mugiye kuba noneho amajyambere icyo dukorera buno umuntu ajya afata imodoka yarajya bugubu agiye iruba akicarana n'inkumi bahuriye mu moto bakagira ishyorongi hejuru babaye ishuti bakajya kugera kuri Nyirangarama ubukwe bwa Rose bakagera Musanze babwiye n'ibirara nkabo bazabutaho bakagera Gisenyi bubera muri hoteli ugakabaho nyuma ndababaza aramuzi nuko bapfa ikiyiko urugo rukarangirira aho ngaho iryo ni iterambere bano basaza ba kera muzababaze iyo bajyaga gushyingirwa barabaririzaga niho havuye umugani wo kuvuga ngo mwishakira mu ruhoyo ngo ntabwo bibaza amoko ntabwo ari aya ngaya arindagije abantu ahubwo babaga bareba ngo mbese uyu muryango bacumbikira abashyitsi ni imfura barakundana mbese bahemukiye bakwihangana basanga ibyo byangombwa byujuje ngo batanga n'inka ngo yewe ngo niho turya imfubyi zose niho zirererwa bakavuga bati byanze bikunze uwavana nk'umugeni byanze bikunze uwashingira umugeni yabashingiye abantu bazima nibyo babaririzaga bakabimenya bibiliya itaraza none bibiliya yarajeyo bakora ino ba kabiri igice cya gatandatu ku murongo 17 kugeza 17 habuze abizera gushyingiranwa n'abatizera kuko baba bakunda Imana abandi batazi n'icyerekezo cyo kuyikunda ku bw'ibyo rero mugenzi wawe mu bana ugomba kuba umunsi ubwo mbwiye abakiri inyuma kugira ngo bungukire mu aba bitegurira ubukwe nawe uze wungukire ngicyo icyo iterambere ryakoze ngaho munkundire ku ngingo yerekera ku gusoza tugiye kubaka urwaba ariko duhagitseho n'izaka reka twubake urwaba ariko duhagitseho n'izaka nababwiye ko zigendera ku mapine zirateze ziragiye sinzi iyo zigiye cyokora ni hano ubu hari abagabo n'abagore ngo babana mu nzu ngo ari nko gukina umukino wo kwishanya uraho sharimbe nguri he akamubwira ngo ndi ku Kacyiru mu bukwe ariko ari Musanze we nguze kare ngo nanjye ngo ngengeze ku murindi ngo ndaje nawe ari butare y'imiryango yawe ngase mutwari wanjye ya modoka cyangwa yanga wayigurishije angahe akamubwira ngo bampaye miliyoni enye iya gatanu ya yayihishe ati wahungutse nanjye yasambu bampaye eshatu nawe ya kane yegeye ute yayihishe ngubwo kwibuze nanjye nguko uko ingo zibaye kugeza ubwo mu miryango imwe wibaza niba ari urugo rushinzwe uko babubyutse ari mu gitondo umugabo ari kuvuga ati wowe nta mafaranga yanjye nakugurije ejo n'umugore agatangira ngo nawe ejo bundi waranyamuye nije muri ugasanga babana mu nzu umwe atunze ibye n'undi
atunzi uwo byaramenyewe no mu mategeko basigaye bajya gusinya bakababwira bati ngamu tubwirwa mwabi mwabipanze nivanga mutungo ni nivangura bakarusenya bagiye kubasinyisha ngamu ndebe hano iri kote ni ryanjye siko mubyemera niba ari ibyanjye iki gifungo cyo ni cyane ubwo se ni mu bijubije ryo ni ibyanjye ni naryo rikaze none igifungo kiririho cyanze gukunze nacyo ni cyanjye noneho rero iri kote murigire umugabo uyu mugabo n'uwanjye nshatse namuseseka no mu mufuka kuko n'uwanjye none niba ari uwanjye nashyira no mu shakoshi amafaranga yari afite mu mufuka yo n'ayandi none se niba amafaranga murimo arenkiri muri we nawe akaba arenkiri muri njye yarasigaye ubu mufate n'umugore umugore n'uwanjye none amafaranga muri mu mufuka n'ayandi ariko iyo bagiye kurusenya cyane ngo abajijutse kuruta abandi baravuga bati azanyeheretwe tuzabana mu bindi ariko umushahara wanjye gasopo ubu bakaba bararushenye iyo ni imperuka noneho munkundire utu tugingo uvuge kugira ngo ingo zacu zigubwe neza abashakanye bagomba gukundana muri ubu gukundana urukundo ni igihingwa iyo kitabagariwe kirapfa iyo kituhiriwe kirapfa bagomba kurangwa n'urugwiro muri ubu gukundana rurangwa n'ibintu bitandatu ni uguseka ibyo bamwe banga ngo wabugayitse ni umucyo wo mu maso ibyo bamwe banga ngo akeye mu maso ngo bazamucengeza mu ijisho ibyo muze byanditse muri yehova 29 umurongo 24 urugwiro rurangwa ni ugusangira no kuganira ibiganiro by'ibyishimo byanditse muri Nehemiya 8 umurongo 12 noneho muri ubu gusangira munyumve muri ubu gusangira abantu bagomba gukundana kandi bakabigaragarizanya ntabwo ari abagusaba ahubwo n'abasaza bamaze iminsi ndetse nibo babitegetswe cyane kandi ijambo ry'Imana riratubwira ngo iyo abantu bakibana ako kanya ntabwo wamenya icyo bizabyara ngo urukundo nyago ngo ruhama nyuma hejuru y'imyaka 10 niho umugore n'umugabo baba bamaze kuba inshuti magara bahuje icyerekezo n'imigambi bihamye 100%. Noneho icyanyuma ni uguhatira ikibanziriza icyanyuma ni uguhatira abandi ibyiza mugenzi wawe agomba kujya umuhatira ibyiza ruhuka nanjye umunsi ndatera zanazanazana zisige irya uriye duke sinshaka jya uhatira mugenzi wawe ibyiza weyeweyewe utongera kurwara umugongo uyu munsi ningira uvuga uwo mutima icara hariya cyane ariko jya umuhatira ibyiza icyanyuma jya umwitaho ahababaje uhabanze ahababaje uhabanze ibyo bituma ingo zacu zubakira ikindi buri wese agomba guha agaciro mugenzi we buri wese agomba guha agaciro mugenzi we mu bitabo dusoma aba bantu muri kubona bahuye bakuze kandi namwe mwahuye mukuze ntabwo bonkanye ibere ngo basangiye amaraso ya bugufi oya ahubwo bahuye bakuze buri wese afite personalite aratekereza afite ibyo ashaka n'ibyo akunda noneho mu bitabo dusoma mu gitabo bita pour un bon équilibre kasomye mu ijambo rito 439 nderekera asoza message adressée à des jeunes mariés ni ubutumwa bwagenewe abashyingiranywe vuba barababwiye bati mu gufata ngo kwanyu k'ubuzima bwanyu bwose muzemere urukundo rw'umwe rw'umugaragu w'undi buri wese ajye arinda ifu y'icyanezeza mugenzi we tere la volonté de dire votre gars cyo ni kimana ibashakaho mebye ke vous devez vous confondre on peut de ne former qu'une même personne ariko bana nubwo musabwa kwisanisha mukareba umuntu umwe il ne faut pas que l'un ou l'autre perde son individualité ariko kirazira he kuzagira ufata umuntu bwe ngo buri gitire mu bundi aba bantu bahuye bakuze buri wese afite ibyo akunda afite ibyo ashaka afite ibyo ashoboye afite
ibitandukanye n'ibyundi nta basa nta bareshye nta bangana rero ntabwo urugo ruzaba rubaye rwiza ari uko umwe ibyo yakundaga n'ibyo yemeraga bitari icyaha abivuye akimukira ku bya mugenzi we ubwo twakwibaza se ngo ninde uzimuka ninde uzahindura akimuka tubigire bya bindi se bavuye y'amazi ajya ngo niyemabuye ajya oya buri wese agomba kurinda personalite ye ubu muntu ubwe yihariye agomba kugumana bazabumwe bazakundane bazafashanye bazajya inama bazuzuzanye ariko ibyo umuntu akunda abigumane wekanye umuhungu arazakomeza ukundi isoko ntakabireke ngo nuko yasanze uzamu uvuga amagambo menshi azayakomeza azareka amazina azayakomeze ava kureka amazina savuze menshi ariko urareka abashyitsi akavuga menshi ari kubwiriza ubutumwa akavuga menshi ari kuririmba akavuga menshi ari mu mpaka yumvisha abantu byose byera ikibi kiri noneho iyo wa wundi udakunda kuvuga ngo ariko wowe uri mu biki aho wari igice oya ntabwo umwe agomba kubuza mugenzi we kumera uko ameze namera uko ameze bipfa kuba atari icyaha erega reka mbabwire muri iki gitabo nari ndi gusoma harimo amagambo avuze ngo mu gihe cyose uzabona mugenzi wawe yaba umugore wawe yaba inshuti yawe yaba uwo mubana muri sosiyete ngo ukabona munyuranije ariko by'umwihariko umugore wawe ngo uzamenye ko uri umututsi mu mvugo y'igifaransa baravuze ngo la diversité est une richesse kunyuranya mu bitekerezo ni ubukungu ushobora gukorera amafaranga utagira ikibanza mutagira inzu mutagira yewe nta n'ikindi kintu cyinjiza mufite ukaba wabonye miliyoni ebyiri irari ryawe ni ugukunda utugezweho no kutabara neza ugataha uri kuvuga ngo nanjye ndagura moto ngo sike ngo runaka sarandusha aruko ndusha amafaranga mugabo utagira ikibanza ntagire isambu ntagire inzu ntaba agira akazi ngo ahembwa ku kwezi none yayabonye agiye kugura wagera imbere y'umugore ukumva arakubwira ati reka moto igihima ntibacuremo n'imbabura ahubwo shaka ikibanza ushyiremo n'inzu nishaka aba yibikarakara ibindi tuzabikoranye iyo nama ni nziza agereranyije nawe ubwo utunze uwo munyuranya mu nzu uzajya gutanga ituro ry'ishimwe uri umukungu wagira ibyago ubaye umwirishye ubuze ngo tugure moto umuhingo warata kora cyane ko icyo gisigaye kitwirataho ubugize ibyago ngo tumutuke ngo gituke babona nabuze uko bikubwiye iyo ufite uwo munyuranya mu bitekerezo uri umukungu noneho aba bashyingiranywe natwe tubigane menya ko mugenzi wawe mutasa ngo muhuze byose uko ameze mureka mereko bipfa kuba atari icyo noneho kuri iyi ngingo yo guhana agaciro ndumva ndayongera akandi kagingo kamwe numvise kadufasha muri kwa kumenya uwo mugiye kubana ntabwo ari ukumenya imico gusa n'ibijyanye n'imiterere y'ubwenge gusa ahubwo ibyanditswe byera byo biradutegeka ngo uba ugomba no kumenya impagarike ndatanga zimwe mu ngero atari ugusebya no gusesereza niko bimeze abadamu bagira igifu kinini ntabwo mvuze ngo bagire inda nini ahubwo mvuze mu miremerwe bagira igifu kinini ubwo umugabo uri ku meza n'umudamu ntajya amenya ko aramusigiye wigira ingeso mbi yo kuba ngo n'igitore cya nyuma mu gifu kwa nyuma twari kumwe n'indarigarikari bagira impyiko nini ubwo no mu binyobwa uzamuhe byinshi bagira ibihaha bito ubwo muri kugenda mu nzira wigira amaguru ariko kutari kwihuta ngo ujye imbere ngo ugende umutera imigeri oye gihari cyo gituma umuntu yihuta none ake ni gatoya kawe uzamuhe n'ibindi ntavuze abazi ubwenge bahise bibuka baruha muri byinshi bwiravuze amagambo ibihumbi makumyabiri na bitanu umugabo akavuga cumi na bibiri ko aravuga akaganiriza n'umwuko n'ishoka bari kubasha uko wenda ntabwo iki cyuma wakimwe ngo ntabwo ushatse bakajya n'ingamba ndagushyira ahantu ntuzongere kubyina
uzareka yavuge akeneye kujya akeneye kunywa akeneye koroherezwa kugira ngo izo energie atakaza zose zibone mwumvi nikandi ko guhinduka nababwiye ngo ubukwe ndi bucyuzwa hakurikijwe umuco keretse umuco ari mwiza iyi nikandi ko guhinduka ngaho hajya wiya amazi abaye make hajya ngo bayagenzuke we yarira imfizi abasomye ijambo ry'Imana Petro ya mbere gatatu umurongo wa karindwi ngo abagore ngo ni inzabya zidahwanije natwe gukomera ubwo naba make azahari b'imbyeyi ku bajya mu ijuru uwo mugani ugomba guhinduka munongereho ko umugore agira ubwonko bw'ikiro n'amagarama 250 umugabo akagira ikiro n'amagarama 450 ubwo rero ukagira umusaba gutekereza byinshi yatekereza ibyo ashaka n'ibyo agezeho n'ibyo ashoboye ndetse waba ufite akaga utamutekerereza cyane kandi wowe wahawe ubwonko bwinshi ubwo uri kumuvuna no kumugora ukazaba byose rero iyo abantu bagiye kubana buri wese aba agomba kurinda agaciro ka mugenzi ibyo turi kubibwira abantu ariko natwe tubyibwira ngaho amusoreza aba bagiye kubana nizo zacu twubatse ibyahishuwe igice cya gatatu umurongo wa kabiri mu butumwa bwabwiwe itorero ry'i Sarudi barababwiye ngo juba amaso ukomeze ibisigaye bigiye gupfa ubwo natwe tumaze iminsi tuzubatse tubyemeye hari ako twavugurura ukabona umuhoro n'umutekano bitangiye kwinjira mu gakenya ngaho aba bagiye kubana barasabwa kwiringirana kuko aha hanze muri kureba satani n'abadayimoni be n'abakozi babo bagambiriye gusenya imiryango baruta bagambiriye kuyubaka ushobora kubona muri telefone yanjye ukabona umuntu aranditse ati amakuru sheri simuzi ntawe twahuriye niko yabipanze nuko bikaba biraje yari umudamu yayireba agasanga n'umudamu uri kunyita je kandi muzi ko ibidarara hano hanze bihari bivuga ibyo bintu bagambiriye kuzisenya ushobora gusanga hari abantu batarezwe mukubitanye mu nzira ukabona aramukije mugenzi wawe aramuramukije aramubirinduye aramubirinduye ari uko atarezwe ariko nta masezerano bayifitanyemo maze waba udafite ubwenge bwo kubaka ugatangira kuvuga ngo ibi ni ibiki ntabwo mushize urabimbwira tugeze muri ubu buretse ngo kuko ingo zibayeho kugeza ubwo benshi binjira mu nzu ari uko umudiyakoni umukuru w'umuryango cyangwa nyina bahavuye bakabona kuryama byari byanze ku bw'ibyo rero abashyingiranwa barasabwa kwiringirana mugenzi wawe ni mukuru afite ubwenge aranzura kandi iyo asenga imana ubwo biruzuye ibintu zayo biragize imana ntabwo muri abahanga ku byo mwarinda umuntu muzima ngo ajye akora ibintu byose mubanje kurungurukaho ngaho kambabaza niba ndi i Kigali umugore wa ndarari Musanze ejobundi nzaba ndi i Dar es Salaam ku kindi cyumweru nzaba ndi i Lusaka muri Zambia ubundi nzakatana i Nairobi wa mugore utuye ku Kacyiru kuzi kurinda uzashyiraho satelite uzabigenza ute ngo umenye ibyo nkora ubwo utarindiwe n'imana yaratashye ba na mugenzi wawe mwiringire ibi byo ndasoma ko nerekeza ahasoza niyo nyungu turavana mu ubu bukwe kino gitabo cyitwa NS Pre Positive page 206 ni test ni igerageza tugiye gukorera abantu bose baraho ababo baracyari bashya ntabwo babizi ko agaharano gashira aba baracyari bashya hari iminsi izabanza ari mibi nk'uko hazaza n'indi myinshi myiza ariko abamaze mu iminsi bamaze gucuyuka no kubirambirwa nibumve ibi bintu ni ikibazo kibaza ngo suije jaru ubu jaruse mbese naba mfuha ngira ifuhe ngira ishyari cyangwa se ntabwo niringira mugenzi wanjye dore teste yabikubwiye kugira ngo rero rubyihane
murubanemo neza. Batanze urugero ngiye kuvuga mu magambo magufi ko byanditse mu magambo maremare. Baravuze ngo sa nuri gutembera mu nzira, uri kugenda mu nzira uyu mugabo cyangwa umugore, uri kugendana n'umufasha wawe, ni umutware cyangwa n'umufasha wawe, mwembi umuntu wese arashyira hibye. Ngo rero mugeze mu nzira mukubitane n'umuntu muhuje igitsina, wewe uri kunyuma, aramutse mugenzi wawe, ubwo ni kugendana na madame duhuye n'umugabo ahita muramutse. Tesura aho kurudini urahura amuhobera ati yo nturasaza tunyibukije kera tukibana turabana. N'umugabo uri gukuramukiriza umugore, n'umugore uri gukuramukiriza atari ko shenge wowe nturanasa ati o yiyongere muhuye mu nzira. Ikibazo muri kukibuka tujye gushakira igisubizo ni ikihe? Mbese ndasuha. Ubwo bivuze ngo ntiwiringira mugenzi wawe, udashuha wiringira mugenzi we. A je participe à la conversation, ngira uruhare muri icyo kiganiro. Udashuha agira uruhare muri icyo kiganiro cyawe. Ugatangira kuvuga ati ariko se madamu murirwa mu nzira, shobora uyu mugabo umuzane mu rugo muganire murangize kwa ni mu nzira aho twaharara. Ubwo nta fuvugira uramwiringiza ko hari umuntu wanze urutekerezo z'ibyiza. Erega reka mbere b uwo rero ifuhe gufuha bigutangira gututumba muri we gerese silencie erezo guserevu ngo ndumirwa ngo abarebo se uwifuhe ryishe. Je rappelle à mon conjoint ou à ma conjointe que nous arriverons tard à notre rendez-vous. Abwira mugenzi ngo twakerewe turukanga turukanga twakerewe tuvene. Ariko ari ishyari riri kumuhegenya. Ni ikimenyetso cyo kutizera mugenzi wawe. Test ya kabiri ibanziriza iyanyu. Mugeze mu rugo rero wa wundi wizera mugenzi udafuha. Je ne ferai aucun commentaire puisque apparemment il n'y a rien de correct dans l'amitié. Ntacyo ndi bwongeye kubivugaho kuba nkurikije ibyo nabonye nta kidasanzwe mu bucuti bwawe. Uwo ni muzima wizera mugenzi. Nta muntu muzima ubyaye urindwa muri kurinda agapusi, n'agapusi ni wagashobora. B wa wundi rero biri gututumba. Je demanderai à mon conjoint ou à ma conjointe quelques détails sur son amitié avec cette personne. Ndimo musiganuzi ambigwa ni yuko yamenye nyinu ya muntu. Ubwo kari gututumba. Uwo kishe rero je bramere mon conjoint ou ma conjointe pour sa familiarité avec cette personne. Niba umwihagize muhenda sopo atazongera gushyikirana n'uyu muntu utazi iwawe rero se kuba muhuye uwo munsi nyine aho bamenye ni uzi barakoze ibi. Tese ya nyuma bibaye ngombwa ko witaba telefoni ya mugenzi wawe irasonye. Ubwo ngiye kuyitaba numva umpamagara ni umugabo kandi uwari gushaka ni umudamu wawe. Ubwo nawe urayitabye y'umugabo wawe usanzwe kumuhamagara arinde ari umugore washaka kabari wa wundi utagira imbero agahita avuga ngo bite sheri korodi ari umugore yitabwe n'umugore. Ngaho uwizera mugenzi we akaba atagira ishyari. Je demande qui dois-je annoncer et je lui passe la peur. Ninde muri gushaka nguyu akagenda yiruka ngo muhenze nta bindi bibazo. Uwo riri gututumba j'affirme je suis son épouse que désirez-vous. Baravuga ngo ugomba kumenya ko ari njye mugabo we, mbwira neza ni njye mugore we. Uwo riri gututumba uwo ryishe rero ngo ahita avuga ngo nta uraha agahita ku ubwica akaba ari ikimenyetso cy'uko ubaye niba mugenzi wawe utagenda ute mutizera. Aba bashyingiwe none reka tubifurize ngo bazizere kandi natwe turumaze nk'iminsi ubishatse wavugurura birashoboka hari rarenga kuko umuntu ni umuntu ni mukuru azi ubwenge aranzura nkawe. Uburinzi bwawe ni buto cyane
hacho kamara cheturiniwe n'Imana. Niyo mpamvu iyi ngese igomba gucika. Mu gitabo cyitwa Itinerary de la Famille cyangwa se inkora y'umuryango. Baranditse ngo imiryango myinshi nubwo muyibona ngo yaratanye. Ngo yahuye n'umwe kandi butandatu. Ubwa mbere bavuze ngo ni divorce officiel. Ni ubutane mu mategeko. Bakagenda bagasinyura ku murenge bakavuga bati abamubaretse bakabana mwazajya gusanga ari intumbi zigaragara. Bagasinyura bakabatanya. Ibyo biriho. Ubutane bwa kabiri babwise ngo ni financial divorce. No gutana mu mitungo nabivuzeho naho abantu babana umwe agira ibye n'undi akagira ibye ari niyo mpamvu nk'ubu mujya mubona iyo tugeze mu mwanya wo gutanga impano mu isi bajya bashyiraho agaseke niba ari agaseke uruhande rw'umukobwa n'uruhande rw'umusore hari n'abataha bivuga ngo umukobwa wacu twamuhaye byinshi ngo umusore we bamuhaye duke ntabwo twarusenye twaje kubwubaka none byarabari bimwe birashyirwa hamwe ntabwo byemewe ngo umuntu abane na mugenzi we umwe agira ibye n'undi agira ibye n'ubwo mwaba mubyara mwaba batana kandi ubwa gatatu babwise emosiyoneri naho abantu babana batakigira rukuruzi ubundi ijambo ry'Imana ridutegeka ko ritubwira ko ikizakumenyesha ko mugenzi wawe mugikundanye ngo ni uko yeguka ku irembo uko ubuguzi uburaje kumva wajya kumureba niba iyo rukuruzi yarabuze kugeza ubwo bamwe no mu buriri bumva ngo umwuka w'umunuka mwaratanye nubwo mushobora kuba mubyara ubutane bwa kane babwise mu psychological divorce n'abantu batandukana batana bitewe n'uko ngo muri Afurika ngo ni abagabo bakunda kuvuga ko abagore batagira ubwenge mu yindi migabane isirimutse ni abagore bajya bavuga ngo ibigabo nta bwenge bigira iyo uvuga ko mugenzi wawe atagira ubwenge mwumva iyo mvugo muyumve ngo abagore be ngo yavuga ubu umugore ariko mukora ibintu bibi abagore iyo ugaya mugenzi wawe ukumva ko adafite ubwenge afite ubwenge afite bwinshi ari uko ubugira oya amenye cyo kuvuga ariko afite ubwenge iyo rero ugaya mugenzi wawe ko atagira ubwenge uba mwarataye ubutane bwa gatanu babwise ngo ni divorce parentale naho abantu babana ariko ababyeyi babo bakivanga mu rugo rwabo mu nyumve uyu munsi wa none kirazira ko ababyeyi bivanga mu rugo rw'abana babo ni ukuvuga ngo uyu munsi iyo abantu babiri babaye umwe inama z'umubyeyi ziba zisa n'iz'undi wese arazakira akaziyungurura akanzura nkawe byababaza umudamu umugabo agiye kujya amugurira imyenda cyangwa imishinga akajya kubaza nyina ngo mbe mama ngo mugure igitenge cy'umweru mbe mama muhaye agafuka k'umuceri mbe mama nzubake n'inzu mbe mama ngo mugure agahinda kabwira noneho dufite n'abandi bashyingirwa iwabo bakahagira akayira kanoze ku buryo haba ubwo atetse umutsima iwe isupu iri buburye ikaranzwe kwa nyina ukabona ko byakabije ariko bibiri yavuze zaburi 45 icumi umva mukobwa utekereza utega ugutwi kandi wagiye ishyanga ryayo neza yasu bibiri ikabwira umusore ngo nicyo gituma umusore azasiga zena nyina akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe iyi nama zibubakiye iyo amategeko azi wayo buri wese yavanywaho n'undi wabo murabana ariko mwaratanye kuko niba muhuje icyerekezo akanyuma ni byose bisira familiyari naho abantu ngo babana ariko umwe ntajye yemera ko abakomoka ku ruhande rwa mugenzi we bumukiri wabo ni umugabo ni umugore ntiyemere ko barumuna banjye barumuna be baza kuhacumbika ngo bige bahavane mirere bare bajye bahage kavuga ati ibi bintu by'iwayi n'uwose nakoye umwe iki gikororo wanzaniye ntacyo ashaka ibyo muba mwaratanye urwo mushinze naho abantu bazashyuha rero munkundire uyu munsi yiberekeza twahawe twirukanwe muri Edeni twahawe isaba ngo turuhuke duhabwe ubukwe ngo tujye twiyibagizaho ibiruho tunezerweho gato muzayirinde nibwo mwashyingiwe none namwe mumaze igihe nimuvugurure ubukwe ntabwo bujya iby'urugo ntibirangira mushatse mwavugurura bikaba byiza maze iyi mperekeza tuyizigame kuko urugo rwiza ni ryo torero ryiza icyo gihugu cyiza ni ryo juru tuzabona Imani ibahe mu izina rya Yesu. Amen.